Oya, mbere kabiri ntakikunda mu rugo rwanjye. Genda, genda, urumva? Ariko boss, twari dufite ibindi dupfa, ntabwo ari ishati. Oya, ntabwo wowe uranjambiye mwana, genda. Uburyo urya cyane, genda agasinde. Ntagende atiheshye. Natwe abana dukunda zirimo comedy. Sha, ishati cya boss ari karambara, uziko iki kintu nakijyana mu misari cyo cyonyine, nta n'ikindi nambaye. Wambwa. Mbega agashati, mana we! Aho sha, hari njya nibaza iki kiribwa. Yampaye inka ruzandekwe, turashize. Imbavu yo kavunika amabuno. Mpaye, uramenye ako kantu ni kabi. Ikintu njya nikiriza ndi cya boss, wazakiroga ino nzu nkayisigarana imyenda nkajya nyambara na ya modoka yacyo. Nanjye mfashe umwanzuro, nzakiroga. Yesu, urandeba ino mbwa niko sha. Njyewe se? Ndimo ndakubaza, kuva ryari njye nambarana nawe? Apostle, we have this. Ngeze nambara. Oya, ndi kukubaza amagambo nabi, kuva ryari njye nambarana nawe? Urambarana. Ndetse iyo shati wambaye ni iya so, ni iya nyoko, ni iyanyu? Ni iya. Agatsindo kagira ubugoryi, urifata ukambarana na bose, nta n'isoni ufite. Harya boss, iyi shati ni iyawe? Ariko ndeberanya haku ubona utari bunyanduze ubugufi koko. N'imiti ntibayifata. Ntabwo nazi, urabona ya shati yanjye nyine ijya gusa n'iyindi, nibeshye ubwo nyine mpita nyambara, ntabwo nzi ko ari iyanjye. Ubwo rero wagiye urasinda, unywa ibyo biyoga biguteza kujya kunyambara imyenda. Kuramo nyoko vuba, kuramo nyoko vuba, kuramo nyoko. Ariko uretse gato. Uzajya wambarana na Ubundi nyoko. kuva ryari njye nambarana nawe? Mbese nyine kuri murambwira ngo ngure. Nyine kubera iki wifata ukambarana nanjye? Ugize nanjye impamvu nyine mba nifashe nyine nifata nkaza nkambarana nawe. Rero ubugoryi ufite sinzanubukura. Ubundi mu cyaro menya barabaroze ubucuruzi ko abantu bo mu cyaro muba mufite ubugoryi bwabuzuye bwenda kubasaba. Aho bose ugira ngo mu cyaro ntabwo baba barabaroze ubugoryi, baba barabaroze ubugoryi. Naho ubundi se mu cyaro baba barabaroze ibintu? Njye mbaze umubwire. Njyewe urananiye pe, ariko wowe urifata nta n'isoni ufite kuko ukambarana nanjye nta n'ubwo ufite. Turashize. Ubwoba None. nabugize. Mbese ari iyawe. Ubona njyewe uko amafaranga mfite umwiye kwa nambara, umuntu waza akabona unyambara ishati ubona yavuga ngo iki umuntu w'umukire nkanjye, eh? Nanjye nyine ni ikosa ryabayeho, kuretse ko bitazongera. Nta n'ikinyabupfura ugira ngo ugize uko ntiwambarana na nyoko ubundi. Oya. Wasanga akambaye utujipo twa nyina mu cyaro iwabo. Ahubwo se wowe iyo wabaga uri iwanyu wambaranaga na nyoko? Nta menshi mu bwana, uretse nzi, reka nze nkwereke, reka nze. Wasanga boss agiye kumena ya pantaro yayo bisa sha, najya njya gusenga ndagasu nava. Eh, nanibagiwe, kuramo nyoko ahangaha. Ubu ngubu kayishyizemo ubuheri n'umunuko, ukuntu iri kunukana agasu kayo kara mu bisogoro. Aha. Pfu, umunuko warakuzuye neza neza. Reka njya kuyimesa, ugumye aho ngaho, ndaje. Ngaho enda sha, enda. Eh, Enda. Boss, umpaye impano. Eh, umva shaka do. Yo. Hano harimo bwa bwahi bwawe, mbona nuko amenyo nabunyara. Ariko genda, genda. Boss, uranyirukanye se? Oya, mbere gatatu, kabiri, gatatu, ntakikunda mu rugo rwanjye. Genda, genda, urumva? Ariko boss, twari dufite ibindi dupfa, ntabwo ari ishati gusa. Oya, ntabyo wowe uranjambiye mwana, genda. Uburyo urya cyane, genda agasinde, genda. Ntagende atiheshye. Ubu boss ko karanyirukanye, ariko ntabwo nabyemera, reka asubireyo numva wasanga ari bugire ibamba akambabarira. Cyane rwose, njyewe wa mukozi nagwirukanye kare, ubu ngubu rwose yagiye iwabo mu cyaro. Ubu ngubu n'undi mukozi ari hafi kugera aha ngaha rwose. Nyine nari ngarutse, nari nzi kuri bugire ibamba. None se komanze utari kumbona? Oya, nyine kwari kugira ngo ubanze ume karibu. Mana isinifu, aka gakozi bajya barakanduza mbabuzi kuri we, nakwirukanye, simushaka no mu rugo rwanjye, urumva? Apostle, we have this. Byarangiye, ubu ngubu nagusigiye mu bwonko ewana n'uburi wararagaho naba utwitse ubu ngubu ntatwitse. Ibyo ntabwo ahubwo mbareka gatatu, ubwo bugiye mwana, bugiye, oya, bugiye rwose. Ntabwo gushaka ubwo njyana ku rugo cyangwa mpamagara abapolisi baje bakwereka. Sha, nta kundi nyine boss, nziza urunwa rwanjye, reka nitahire iwacu mu Ntagende atiheshye. Nkorera sub, like, share na comment, maze undemere.